anonim, să... Ja. Ushaka kumerekeza tukajyana. Se, kaba se maze mpindura imyenda. Ntacyo shyiramo agapira cyangwa ishati. Ariko mama mwamuretse mwamurekera murekera murekera. Mama muri cyama takigendera. Reba hano, reba hano. Reka mbanze ubaze. Uriya mukobwa uracyamutsimbarayeho. Mama. Uracyamutsimbarayeho. Mama jya amata y'umureka gye. Sawa kubita. Niyora. Amumureke mumureke mumureke. Oh mumureke. Uracya. Uremera? Wowe mufite buzakugaruka. Sawa. Niyora. Amumureke mumureke mumureke. Uremera kubana na kre. Mama. Ehe. Ibyo ushaka byose ndabyemera. Sawa. Urabisinyira? Ndabisinyira. Ikibazo ni yego cyangwa oya. Ibyo ushaka byose nzabenza bikora. Sawa. Mumureke. Mure, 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 ngarurira umwana wanjye wabuze gira mata. Mwami. Sikona huye n'ibibazo byinshi. Ukabimfashamo mwami. Kandi mwami ndazirikana isezerano mfitanye. Nye nawe mwami. Mwami mbigusabye nize. Amen. Ngize amahirwe rero. Turabonetse twese ngo kone nabyifuje ko twakicara tukagana nk'umuryango. Nta yindi mpamvu rero yaratumye nifuza ko twakora icyicaro nk'iki ngiki. Nagira ngo mamenyeshe yuko Jacques agomba kubana na Claire nk'umugore n'umugabo. Ndabyanze. Ye? Jacques agomba kurongora umugore umutima we ukunze. Sinumva impamvu mushaka kumuhatira. Wategeza kunda. Guhera ubu nta muntu n'umwe ufite ijambo. Ye Gasana, niba mwaranyemeye nk'umukuru w'umuryango ufite ijambo. Kubw'ibyo guhera kakanya ndategetse wowe Jacques ugomba kubana na Claire nk'umugore n'umugabo. Niko ntegetse. Doka! Ujanda! Uya nibyo. Mfasha! Jacques! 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 Haguruka sigira vuba. Daru bindi bibi gusa. Hari byo wanguriye se? Wacyumvise fi. Soma ibyanditse angana urangize ubisinyire. Fata neza zigera vura titiriti. Son. Ubisinyire. Fata vuba. Nge sukino na Jacques. Ngingi. Ngingi ngiranya amasezerano n'umuryango nkomokaho. Ako se nakuzi gusoma so nyine. Kari fi ndakidihi kingi. Ngaba ngaba mbemere ko ngiye gushyingiranwa no mukesha Imana Claire. Akambera umuga na nakumugore. Nange. Ndabyanze. Ko bitegeya? Aka namubera umugabo. Sundi kuri iki byose muri kumwisinyisha.
Ne rezi gira vuba. Muraba hemu, ibi bizabagaruka. Sire kazi namakuru. Nono uzibeshye. Uzayibaza. None se boss. None se za mamrari. Oya na uhari. None se cyuhetse niki? Oya gishire hasi cyo. Kaniza ugira amagambo. Yego kuguma kuvuna gishire hasi. Ariko ibi nibi. Gishire hasi. Neza. Makuru y'iminsi ra. Ngaho turaho. Ariko ni gahoro. Tabaragira amata ari mu kaka kakomeye. Hano haje abantu ntazi baramutwara. Ya. Rega humura mama. Ugira amata turi kumwe. Muri kumwe? Yo! Iyi cyane rwose ubu turi kumwe. Urakagira abantu. Ariko namukuye umenya rubamba. Mu minsi mike rero buri uzabona tuzanye namara koroherwa aho amaze gutora agategeko ubu ntaramererwa neza. Kose mu humure mushyire umutima hamwe. None se mama bimeze? Icaraho kanye ngo wi. Mama bimeze bite? Gira amata arahari. Gira amata mama arahari. Gira amata arahari. Egera nyinye kitakinzanye ngo mbibabwire. Nyine mushyire umutima hamwe mutekane. Kujya mu mudakomeza byuze guhangayika mutekereza ibintu byinshi. Mu minsi mike nyine muzabona muzanya. Gose mushyire umutima hamwe. Nyamavu nanjye nayo nje nyine mfite ibyishimo. Nabona kiga wihebye. Yewe musigara amahoro rero. Mama. Uramutse. Ako se nawe kubyuka iki gihe hafi saa yine n'igice. Ntuwarambuye uburiri. Yagiye umuntu abana niwe ahubwo ubwira Divine nyajya kunzana icyayi n'inkwera. Gite gende umuzanire, gende umuzanire. Muzanire. Kuko gate bicara ngo ubana gutegurira aho ni. Ako se mama. Yabi ndibigeze ngo dutegure iby'ubukwe. Ye? Ubukwe?
Nu ai văzut că am urmărit sucuri. Cum ai comisie? Cine nu găsește mama? De când am venit cu genii de gămuvăvază, am avut rezumat timp, am avut acolo să mănânc. Ha, ce obi, mai zăgine cum am numit jei. Nu mi-a tăiat mucoi mici, nu s-a mai văzut. Jei? Omul nainire, mama care coasă, am dat băbuire bine tegure. Cine mama? Nu curi nătivăș, nainire tegure. Ni mbanje nzafatiye inzu akaba ariyo napfunyikamo kadonkaza nyikore nkayiguhereza imbere y'abantu umva njye gufataje na yanjye ndeba abantu b'ishuti zanjye bose bose gutoka ku murongo aho tuzafunga Ni karibu. Raho mari. Muraho neza. Ni karibu ni mwicare. Oya ntabwo nicara. Ariko nshaka kukubaza kandi uhita unsubiza. Iki yese kandi wa mubyeyi we. Niko. Kuki wemeye kumwuzukuru wanje akundana na Giramata? Kandi uzi ikibazo afite uzi neza ko atazana byara. Ariko. Ukubizi Giramata na Jacques urukundo rwabo gyewe harugo nigeze mvigira mu buhari ese ubundi ninde wakubwiye ko atazabyara cyangwa atazanakira nge ubwange amaso yanjye umvise usibye ko nagize hanga kubabaza umuzukuru wanjye naho ubundi sinigeze nshyigikira urukundo rwagira amatana Jacques sindushyigikiye abana busa erega wa mubyeyi we mureke kwivanga mu rukundo rw'abana nimubareke rwose mubaha amahoro rukunda hey arongora ikimuga ese buri ingingo zose ni nzima zirakora icyo nkubwiye cyo ndakubwiye gira umukobwa wawe urumva yego ukomeza gutesha umutwe umwuzukuru wanjye uranyumva kuko ntacyo azamugezaho nta n'inyungu azamukira abona musa rekeraho uwantondagiye bihagije niko kubana n'ubumuga bivuga ko umuntu atagira urukundo nta nubwo se abyara yewe ntago muzi imana koko mana fite isezerano ryawe nese shiri urumva merewe ute Ei? Tukumva tukoroherwa. Ja. Karabe mama. Akose mama waretse ko numva naniwe. Yeah? Ukuri ndumva naniwe. Ako mama ubundi kutarusanzwe za hano. Karabe mama rekanze. Nu am cobor ruhari, nu coni negusan, handi cu ite tirereza. Mm-hmm.
Ewe. Ega nakaboka ngiye kugaca. Sahirwa ngutera. Eh? Mama raje numva ubwoba. Umutima udi. Eka yintu byabakecuru. Nzajya mvuga ko ari radio nayo ndi kumva. Naretse ngo ngutuye nikoye igira hino kugi mfaye ari kimwe nshaka kumfasha igike ngira ngo rero urabizi ko ngira amatakundana na Jacques yego ndabizi yee None rero ndashaka ku rukundo rwabo turubibirizamo ngo oya nibiramo kabitunganye nzaguhemba by'intangarugero sinabikora kandi kindi gira amata ni mukuru wanje urumva rero sinamwicira amahirwe oya dia wiba umwana kanguka ngo amafaranga